aho bibiri ravuga ngo musenge budasiba kugira ngo mutasha mu mosha tusenze tugira nibature tugira karanti joro tugira venjoro tugira yihe tugira tugira tagahunda aho urinze ngo imana izituma abamarayika mu ijuru baze bakugendere masahini wowe uryamye ariko mwaba ibintu byose byarapfuye wabonye ko byapfuye nakajaga kurareba ha kaba abantu bo mu bukwe barebye gutya ati isoni ziratwishe nta hantu wabona isoni zakwishe urarinze ngo imana izohereze marayika akugendere masahini akwingingire uryamye iyo utangiye bibiliya itangiriro ukayisoma ukayirangiza muzayishuwe ukabisubiramo ukabikora inshuro icumi uburangije fuyu ubugiye muri primaire burangije fuyu aratubwiye ngo iyo umuntu ayisomye kuva kuri rimwe ukageza kuri mirongo itanu ngo uburangije primaire ngo iyo umuntu ayisomye kuva kuri mirongo itanu ngo ukayigeza ku ijana ngo uburangije secondaire wipimye uko uri muri kangahe mana tugire neza narabisobanuye waposto cyane nahano narabivuze umugisha w'umuzo y'Imana ikintu umuntu atotanga amafaranga ngabone ikintu utohabwa n'umuryango ikintu utohabwa n'ishuti ikintu utokurira utokorera mu maraso yangu kibona cyo kintu kiba mu ijuru Imana kiduhaye kubw'ubuntu n'amateraniro Yesu ashimwa cyane Imana yaduhaye amateraniro ihimbazwe iragasingizwa niziza iminsi yose kw'abaririmbyi babivuze Yesu ashimwa cyane materaniro ni meza ku gihugu akorewemo ni meza ku muryango ku muryango uwo muntu abamo ni meza muri leta ni meza mu mirima yacu ni meza agira igitaramo amateraniro agira amashereka meza umuntu azayonka ugahaga impishi nziza amateraniro haleluya umuntu wataramye bene izindirimba bakaziririmba Imana yoboye amateraniro agira amashereka meza abantu babaye muri bene ayo materaniro ayobowe n'umwuka bagira ikintu kibazamo cyane amateraniro meza aza yoza ubwonko agatuma utekereza uko Imana ishaka amen amateraniro amashereka ni meza cyane amata ni meza cyane agira intungamubiri umuntu utazu utaronse umwana utaronse muzobikurikirana abantu babyize agira ibintu byinshi bimugora ariko umwana wonse akonga baro kwibere bakazashira urusenda uwo mwana abari sawa cyane abaganga niko bazava igitaramo cyiza bene iki kiyobowe n'umwuka kigira amashereka meza umuntu azava muri icyo gitaramo
agatekereza neza umuntu azava muri bene ico gitaramo akumva abantu bose arabakunze umuntu azava muri bene ico gitaramo akabona abantu bose bazoja mwifu na umuntu tabaye muri bene ibyo bitaramo tiyo tinya kubwira undi nguraga kwitwa n'inkuru ni ibintu simple cyane tiyo tinya kubwira undi nguragatse tiyo tinya kubwira undi nguragatsindwa tiyo tinya ijambo ribi kandi ntazi ijambo ribi kwa riribi amateraniro ni meza dukomere imana amashyi uyashikamo uzuyitondera uyonke neza utahana imbishi y'igitaramo uyafungure neza imeza cyane imana ishimwe yayaduhaye turongera gushimira ubuyobozi bw'itorero nabivuze mu gitondo representant bishop w'iri torero n'umubyeyi wanje ku ruhande rumwe urundi n'abantu twagiye tubona batubanjirije tukiri abana batoya ibo ari abagabo bakuru batanga amaherekezo y'igihugu kera muri zura twari bato kabisa bato bato bataramenya abana bakicyambara akabutura sinzi politiki y'abanyamurenge aho bayikuye kumva ko umwana ava mu kabutura akabona kuja mu ipataro nta bandi babigira ni twebwe gusa abanyakenya nabo bazambika abana utubutura bakuru bakambara ipataro natwe i Rwanda azamavuka bakuza mu pataro nk'icumi n'atanu ariko twebwe kugira ngo uzove mu ikabutura uje mu ipata iyo politiki abasaza bazohita umenyere sinzi uko byagenze ni umuco twarashyitse gahano sinzi ku ibarabara bazahindura ibintu byinshi ariko twari abana nyine urumva muri bene iyo myaka batarambara ipataro ari abagabo bakuru batanga amaherekezo mu ikanisa kukubona guhabwa umugisha wo kukwandikira akaguha kaze akakubwira akagusaba jewe mbiha agaciro cyane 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 Imana ibaho umugisha hamwe n'itorero hamwe na timu yose y'ubuyobozi bw'itorero Imana Israeli ibaho umugisha ndashimira aposo Ntezigayo n'itorero ayoboye mwarakoze cyane nibo bangaramiye ku bintu byose kugira ngo bangeze muri iki gihugu mwarakoze cyane ndabashimira itorero ryose yemereka dusome ijambo ry'Imana Yohana Yohana ubutumwa bwiza ibice bibiri murongo wa gatanu Yohana n'ubutumwa bwiza ibice bibiri murongo wa gatanu haravuga ngo nyinabwira abahereza ati cyababwira cyo nyinabwira abahereza ati cyababwira cyose mugikore amen ndasubiramo nyina abwira abahereza ati icyababwira cyose mugikore amen dongera gushimira muvandimwe Clema cyane azadufasha cyane cyane jewe n'abandi sinobara ariko ndavuga ku ruhande rwanje iyo tugeze hano azaduha
modokaye ni akazi kinjiza amafaranga ariko azayiduha aza umushoferi agafata akagura ibitoro yarangiza akadushisana hose dukene aza tujana niri igikomba tukaja kureba amashati n'amapataro mu byukuri ndamushimira cyane mbere y'iteraniro azadufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi urumva ayo mafaranga azayaheba akagakorera imana muri ubwo buryo shuti imana izaguhemba ndavuga kubera ko turavuga butumwa babiri kandi ndashaka nanje utahane kinicyo cyumweru cya nyuma muri iki cyumweru ndagitahamo shaka kumva amavuta abashumba bateguye nanje ngende ndahanye byo jambo hari jambo cyakubasezeramo ijambo cyakubasezeramo ni ijambo rivuga ngo icyo Yesu akubwira ugikore ibyo jambo cyagusobanura bidafite histoire ndende ibyo jambo icyo Yesu ababwira mugikore ibyo jambo gusa shaka kuvuga umwanya muto imana ni data ino nagivugaho cyane imana ni data imana ishoboye gukora turyamye ikadukorera ibintu byose kama itubwira gusa ngo mwebwe muzarya murye muhage musigaze mumeregwe neza tacho mbashakaho mwebwe gusa nzobakorera ibintu byose imana ishoboye kuduhingira ishoboye kudusarurira twebwe tukarye imana ishoboye kudukorera akazi kandi yigeze kubikora ariko yabikoze muri periode runaka hari igihe abanyisiraheli bigeze kubaho manu ibiryo bikava mu ijuru bikaza bigatekerwa mu ijuru bikaza mu isi abantu bakaza kubirya urugendo rw'imyaka 40 n'abisiraheli bagize mu giputa bagize mu butayu niko bari babayeho bivuga ngo Imana yakoraga igateka ibiryo mu ijuru ikabimanurira mu isi abantu bakabirya batahinze Imana yigeze gukora ibintu nimuruzi nkuko nambaye simberewe nifotoje ndaberewe umuntu utavuga ngo simberewe abarwanyije gusafita agashare ariko ndaberega bandi ko bene data bambwiye yigeze abanyisiraheli bambaye imyenda yabo imyangwine idacafura ikabaho idacafura hica diacafuka diasaza tiyaba mibi ntibayita tiyaba mito haleluya bivuga ngo Imana ishoboye kudukorera ibintu byose ikirato tiyaba mito ikirato turuze iki kirato cyanje uko inomero zarahetse tiki inomero ntizako ariko iki kirato cyanje umwana wavuye mu giputa afite inomero imwe nimba ariho baza batangirira inomero imwe cyangwa igice cy'inomero baza bambara size je izanambara ndagira ngo ni 8 cyangwa 8 ni gice oya karindwi ni gice nabiyobewe
Jeho nzanambara karindwi n'igice biza bigendaga bihindagurika kamambiri bazamagira ngo umuntu uzambara gatanu azambara 9 kuri kamambiri. Niko biza bimera kamambiri sinzi nomero ba size bazihaye. Abanyisiraeli umwana akavuka yambara murebe kirenge cy'umwana uvutse bakamugurira inkweto mu giputa zikagenda zikura ikirato kigakura nk'ikirenge kandi igitangaje muziko mu bwenge bwa kimana duhaye tuzi bizabikura tuzi bitazabikura sibyo ba tuzi impamvu y'ikintu gukura aho biva tuzi impamvu y'ikintu kidakura aho biva kano gatuti ikazokura kazoguma gutya mirere yesaje na naza ntikazokura niko kamesa igiti bateye kizagikura kubera ko kiba gifite mu imbuto yo gukura niko systeme yubatse. Haleluya. Imana ishaka kwereka abisiraheli kwibintu byose bishoboka. Habari njema. Ishaka kubabwira ngo ibintu byose birashatse zoba kurya shatse zoba shatse ikirato ndicoshira cokura kukugura kinomero ikuguru kuguru kuza gukura inomero ikirenge kizaga umuntu aza ku ishati n'ipataro nibindi biza bisana. Imana ishaka kubereka ko ari yo ifite ibintu byose ishatse bigaranzura gutya ishatse bigaranzura gutya uko ibishaka niko izina ishaka twese tuba twarabaye ibiti biriya biti tuba twirirwa dutega atwebe uko ubishaka ta mugabo ugira ngo fye yogira gutya amugabo afite hazabera umugabo hari ahandi baza bareba gutya ari abagabo bagaceceka harahantu amafaranga azakora akabigitanda amafaranga ye muzoyatunge mu izina rya Yesu ariko harahazagera kamaziba akaziba bagashiraho ifunguzo imbaraga z'abantu imbaraga z'abantu kurya bokora igitangaza bopo mu misozi bakama bikorera gafinda abashinwa n'abakoreya basa bapfumura imisozi ikuzimu bakashira imihanda ariko haraho bazabagera bakaziba. Aha kanguka ndakubonye wasinziriye ndakubonye ndakurangije ndakurangije sinkureka pi kwanda basezera cyangwa bagutunge kamera kanguka umve inge ni ibintu bizabigenda. Semeni haleluya. Kandi ko numvige sirimba cyaje. Krema ya munyabu nusirimbe. Sasa njewe ndi gisirimberi ariko gisirimberi uko njewe ndi gisirimberi cyane wo hejuru. Kandi sinza sasa. Niba abanyarwanda bavuze ngo tugasaza. Nza sasa umukunga kandi ko numva cyaje. Imana yashakaga kwereka abantu ko imbuzo ikirato tikiza gikura ari cyawe ari cyaje ari kiriya muri Amerika mu emushi tibiza bikura ibyo aba Bush n'ibyo aba Obama n'ibyo aba Clinton n'ibyo aba za Biden wavuyeho nini n'ibyo aba urya mukire ba Trump n'abana babo n'abagore babo natwe n'abapfurero baririya na zamayi ibintu bya harawo byose nibizabikura ntambaraga z'abazungu nta technology bimwe nuko niko bimeze. Haleluya. Niko systeme yubatse ibintu bizabikura. Imana rero Imana irabireba ishaka gukora Imana ishatse uko mbabwiye biriya yakoze mu banyisiraheli ishatse ubunyine twese guhera muri aba bamama twese twosangara Jehova ziparitse hano ibishatse kutatse ngo
ibiryo bizoza bimanuka timuzohinga timuzotonda ku kazi muzoza muzuka mu gitondo musanga umutsima n'inyama musanga umuceri wipirawu iriya twebwe dukunda w'abatanzania w'itanzania n'imyembe y'Burundi niya hehe biterete mubaze murye n'ishanga zikaranze nimurangiza munywa amata bizoza bikorerwa mwishu ibishatse hano yarabishatse birashoboka natwe ubishatse mu gihe cyacu yobikora haleluya yitwa ishobora zose niko yitwa muyani mazi mwizina amwagiza amazina y'Imana yitwa ishobora zose niko yitwa ariko Imana tiyoza naranje rova pi uko nidusohoka turazibona hano Aiyo. Hari icyo yashakaga kwereka abisiraheli kandi yaranagisobanuye. Cyakabiri. Tizo tuzobyuka mu gitondo ngusange ibiryo ukunda biparitse imbere y'umuryango. Icyoco tikirimo. Tuzobyuka mu gitondo ngusange ibintu byose ushaka biraparitse ku muryango tikirimo Imana yaragabuye iravuga ngo nzakora kano kazi aka kazi kandi ngaharira abantu ndashaka gusobanura iryo jambo cyane ibi nibyanje Imana yaremye ijuru n'isi nta ruhare rw'umuntu rubamo Imana yaremye umuntu nta ruhare rw'umuntu rubamo Imana yaremye imisozi nta rutoki rw'umuntu rubamo Imana yaremye umuntu mu wundi nta ruhare rw'umuntu rubamo Imana yaremye sisiteme tubamwe yose yo guhumeka uyu muyaga duhumeka si tekinoloji y'Abanyamerika nta ruhare rw'umuntu rubamo Imana yaremye ubwenge bushira mu muntu nta ruhare rw'umuntu rubamo ibi bintu byose tuzi dusoma muri Bibiliya Imana yaremye nta muntu n'umwe bavuga ngo kanaka ubamo Imana iremye ibintu byose irabikora irabirangiza wirangize kurema ibintu byose usomye mwitangiriro wirangize imaze kurema inyamaswa na bya bindi byose tuzi mwitangiriro yareme ihamagara umuntu ati nakuremye papa nga jewe ntakindi nabiremye wewe byita amazina amagara yabonye inka ikamicomoka kindi kimwe gutya mu binyamaswa ikamvuga ati eh yeninka inka ngiyi inka ngiyi kandi fitiye bara ni musengo yindi kamiza ati iyi ni inka nanone ifitiri heba ni gafu iyi inka ni iyi ifitiri be ni mweru iyi ni iyi ifitiye ya mabara yose uri ni Imana yabitere no muntu wabikoze ariko Imana yashize mu muntu ikintu citwa ubwenge bwo gukora ko kazi kiniki yenimbwa gusa utambuka kiniki ihene ba sohoka kiniki n'intama ba sohoka kiniki ajya byabindi muzamona hano bitwara imizigo y'abanyakenya nibe punda kamiza so we uri punda uzakugendera sohoka nuko simana yabyisa amazina haleluya n'umuntu ndashaka kubabwira rero akazi k'umuntu muzamubona haleluya abakobwa baranyumva mwebwe ni mwebwe mpigiye cyane n'abahungu bato kuko ijambo ngiye kuvuga bamukecuru bafite ibyo batakoze mwebwe abana bato bibafite mwingaruka mwumva aya makuru cyane kandi mwebwe ndi muhe muhunyiza icyo mpemba kundira nta mukobwa aho uhunyiza hano baracyari fresh bose mu maso mwumve giye kubabwira makuru aba bantu bakuru bafite ibintu akazi kabo batakoze uyu munsi ko biraturiza byaratuzwigirije twarahwere Imana iragabura iravuga ngo nakoze ibi nibi naremye abantu naremye isi naremye ijuru naremye ubwenge naremye inyanja naremye ikirere hanyuma umuntu nawe uzakora ibi umva makuru Imana ahantu twasomye havuze ngo
ariko bavuze neza abacu haba ubukwe kuba ubwa krema giye gukora bandika invitation ati mwohereze Yesu bama fata invitation kiskrema ari mukudu wohereje Yesu na Maria nyina ati Yesu uzoze mu kwe bwacu ati cyane sawa Yesu na Maria baraje kunda radio Rwanda hari utuntu nzanumva baza bakora nka nezero amakuru asanzwe bazavuga mu Kinyarwanda mbere y'amakuru hari ijambo baza bavuga bakavuga ngo icyambere ngo namakuru buri yakashe icyambere muri ubuzima apana amakuru yo kuri televiziyo amakuru iyo bavuga ngo igihugu kizotera imbere ahantu hambere bashira amafaranga menshi ni mu makuru nukuja kuneka makuru aba bana mwese amafaranga muza mwinjiza abana ku ishuri hari nukuja kugira ngo babaha makuru yingene baza batera urushinge yingene baza babaga ari amakuru baza bayagura nukuvuga ngo igihugu cyambere kiza gisha bamaneko cyambere ku Isiraheli Isiraheli winjiye mu gihugu ntibaza kubaza menshi bazagusaba passport bakagusaba nakakano bakareba muri sisteme ko baguhaye visa ukinjira yisohotse niho bazaba kune bazakubaza ngo se wavuganye nande mu gihugu cyacu huko bagira ikibazo cy'abara bavuganye nande amwavuganye iki aho utwaye iki kuko ishitse aba Nigeria n'abanyakenya nibo babizi cyane baza bazana mabuye bakazana igitaka bakagishira mu butaka bwabo bahingamo bakuye muri Israheli bakazana mavuta jewe nanjicu sino yasika kuvamvuyeyo narayazanye abagiye bose baza bayanzanira uko namenye amabanga yayo niko bizabigenda na makuru baza babaza makuru bakavuga ngo ngo makuru ameze gute aha bimeze gute amakuru abarabu byifashe gute ko barategura iki ibyihebe nibana bakomanda nibana abazabigisha abandi nibana abateza mugomo nibana bakama bashaka ibyo bikupe bakabirasira mu madusha bakabirasira mu mihanda bakama birasa bigashira ikintu kiza kibaha gukora ibyo bintu na makuru abako mukeneye amakuru y'abahungu muzoshaka mukavuga ngo uyu muhungu wa untereta ninde nyina azaza muri nibatu bi nyina yatanze umuganura oya nyina byibura hari agapfuko kisima yatanze mu ikanisa mu ijuru bazaberekana pi azahita kubashitse pi fundraising ikanisa yo gusimanta azayumva igebe babivuga azasinzi aho umukecuru ate ingaruka izaza ku mukobwa we kamumenya ko wamukunza ariko hari retare hari ibyo nyina atakose uzorwana nabyo icyambere na makuru semene haleluya icyambere na makuru icyambere na makuru Maria yarazi Yesu yarafite amakuru ahagije bishu yarafite amakuru yose kuri Yesu uyu ndamunsi umunsi yaje agiye kuza muntu marayika araje aramubwira ngo Maria urahirwa ndahirwa gute yamamubwira amakuru ya Yesu umuntu ugiye kuza mu nda ye uwagiye gutwita uwa mahanga azapfukamira usaza kumara imirimo yose ya Satani yamamuha amakuru yose ya Yesu ararangiza aramutwita Maria mu nono baramutumira mu bukwe ngo ashike amasanga akavuyo sinzi protocole ariko si protocole ni
ushinzwe coordinate cyane cyane nane ushinzwe stock fanta j zo mubukwe vino bamagira gutya bakwe bataragira aho bagera ngo zirashize ayi wewe uzi mubukwe kuko bwa crema crema kamamenya ati bacuyega baso ubukwe nabanyoko ubukwe bari yabose bacuye umugore ni pipi nti byashize ese uwo muntu ushinzwe protocole iriya istoke ese uwo muntu biba byagenze gute stoke muntu ushinzwe stoke i fantasy shize gute aho ibintu bigenze gute ngo akubita gutya ati pi akasagari kama kabakaraba karaba baravuganya ati igitangaza kiraba dukozwe n'isoni Maria amenya makuru arazaza kuri Yesu ata makuru arahanaye abantu bose bashize umutekano bagize kibazo fantazashize aho yamabareka aja kwa Yesu uwo ni we gisubizo cy'ibibazo aramuzi agira makuru kuri we aramuzi haleluya aramuzi azi Yesu aramuzi azi umuhungu aramuzi yarafite amakuru kuri we mwamara gushika ati niko hano akajagari kabaye kandi waje ndi woza ngo uceceke kandi kibazo cyabaye none Yesu aramwira ati ariko igihe cyanjye ntikirage ati yabyitaho yamagenda mu bantu arababwira ati sasa icyo ababwira mubikore ni iryo banga naho ushaka kuzerera bukeya nasingiriza abantu cyababwira mugira gute ariko abo bantu ndabakunda cyane Yesu yamaza asanga aba bariya ba protocole babashizwe bariya bari muri nani bamwe muri service ati niki kibazo cyaba ati fantazashize vino yashize none mugende muje kuruza tibamaza ati dufite ikibazo cy'amafanta aho kuduha amafaranga kuratubwira ngo tujye kuruza tuje kugira gute dufite ikibazo cy'amazi dufite ikibazo cya vino kuratubwira amazi dufite ikibazo cya vino bihuriye tibagira ko bamaba Yesu yavuze bamabirukanka bavoma amazi bamabaza amajerekani okay mwayashikije ati twashikije murakoze cyane mufate amazi musuke mu bibindi ku mihango y'abayudari imeze basutse mu bibindi bararangisha okay murakoze cyane hanyuma baraza mu gati twarangisha Yesu arababwira ati musuke gatoya muheze protokole mukuru umukuru barasutse bamuhaye muhereza mukuru ngo akubite gutya kirabura aravuga atari kwigitanga mwabanje kuzana izibishe none muzanye iziryoshe aba ubukwe bwe gushira zari zibishe iyo zibiha baba barazima tizari zibishe pi ahubwo zakorewe ahantu hatandukanye zari zihuye zimwe zizakozwe bazazinaganaga bagira abantu baza bakora inzoga izindi zavuye mu ijambo Yesu yavuze ngo zivemo umuntu usogongeye gutyo atari wewe atari ku buryohe kubera ko atazoba timuza amakuru zifite uruganda zibiri zakoreweho haleluya mbabazi asiyo Yesu abwira aba bantu ngo nimuze kuvoma amazi ibagenda iyi vino ibaravuye ye niko bako imana yaragabuye nako shaka gukora imana yagabuye ibintu hari ibyacu Yesu yaravuze ngo ntukaze mu nzu y'imana ubuziritu uzozureka ngo Yesu aza guturira aza difaranga ziwe yandike izina ryawe agushirire mu kise ngo yaye data ntukazutura zoza ntura munaniya mu kimbo cyawe zoza nguture wewe reka
faranga zawe se nizo ugire kugira nkeya nushika mu ikanisa uzitange aho uzobone wowe reka ndagutura ukurategereje ngo yesa zo azoguturira wowe reke na zotera imbere gute aho bibiri iravuga ngo musenge budasiba kugira ngo mutasha mu mosha tusenze tugira nibature tugira karanti joro tugira venjoro tugira yihe tugira tagahunda aho urinze ngo imana izituma abamarayika mu ijuru baze bakugendere masahini wa uryame ariko mwaba ibintu byose byarapfuye wabonye ko byapfuye nakajaga kurareba ha kaba abantu bo mu bukwe barevye gutya ati isoni ziratwishye ahantu wabona isoni zakwishye urarinze ngo imana izohereze marayika akugendere masahini akwingingire urya mwabantu ibintu biragabuye ibi iby'imana ibi bizatumira muza kuvoma amazi bana biruka tanalize mwese niyo kubere bavoma amazi baraza basutsemo muhereza mushira mu bibindi basutse mu bibindi muhereza muhereza mukuru bahaye muhereza mukuru hezo asogongere arasogonge esizi vino esizi vanda zavuye ahantu habiri zavuye mu ishyamba rya Yesu zisubira ziva mu kumvira kw'abana haleluya naho ibintu byose byadupfiriye musamugira ngo imana yaduhaye ibintu izi tugaragaresha ibintu bitoshoboka aho musamubona kutwajwigiriye ugasanga haba ibintu mu buzima haba ibibazo bibiri ikibazo cya mbere kibaho cya mbere hari abantu bari mu bibazo bari muri test bari mu kigeragezo kakurya kwa Yosefu bibiliya bibazo byose yanyuzemo ntabwo cyari ikibazo kimuturuka ahubwo hari ikintu ni test ni ishuri Imana yashatse kumunyuzamo hari abantu bari mu mashuri hari abantu bari mu ruganda barimo gutozwa ibintu runaka Imana ishaka kubashitsa ahantu runaka nikima icyo cyiciro kibaho hakaba icyiciro cy'akabiri ugasanga umuntu ukararira ugasanga umuntu ukaraganya ugasanga umuntu wenda ni ibintu mukecuru yakoze ibyo nari kumbwira bariya abana b'abakobwa hari ibintu Yesu yamubwiye ngo genda ukore kiyabikora icyo atakoze nicyo kikwiye kukuriza uyu munsi nicyo murarinze ngo Yesu azozatangira amaturo amaturo utazutanga urinze ngo Yesu azoyagutange ako ni akazi kawe urinze ngo Yesu azakore iki ku bwawe ibyo yakoze ibintu biragabuye yaremye ijuru yararangije yaremye isi yararangije yaremye ubuzima bwose tubamo yararangije hari ibintu nusoma bibiliya igusaba wewe gukora kawe nubikora umuntu wese ukoze icy'Imana ivuze ku buzima bw'umwiwe uzamubona ubuzima bwe bugenda buhinduka ibintu bizazamo bihinduka ibintu bigahinduka kubireba witegereze neza nusanga ibintu byarapfuye hari uburyo bubiri ni wowe wananiwe gukora icyo wagombaga gukora wahawe gukora barakubwiye ngo uze kuvoma amazi waranze barakubwiye ngo heza protokole mukuru arabure waranze noneho ingaruka zose ko zirakuriza hanyuma mukiruka mwone musengere ofete bagasengera ibintu wowe utakoze kubera ko hari ibyo utakoze bakubwiye ngo uze kuvoma amazi tubishya aho hantu niho kenshi usanga abantu benshi barimo kurira izo ngaruka mugabo umwe muntu wamumbwiye umugabo w'abanyabyinshi witabye Imana ukomeye cyane wa sepak ni bacoba niwe wari muzehe mukuru urya muhungu we niwe bacoba
ma come ne so la ciò e la ciovani o ambi musum tuare urum vaiara zingi ne venu coquagi srimberi quebge uscitano nine tuage madini ava pronguco visans guavandi vosevagi emo no non akamenya mu gisirimba cyane ambwira ijambo turahura arambwira ngo ngoshango narakubonye ngo uzusirimba cyane ambwira amateka y'igisirimba ndamwira ati muze nzasirimba cyane kandi ndabikunda cyane aha ati cyane turaganira ku gisirimba aranenga ambwira ibintu bimwe na bimwe ndamwumva none nkabihuza n'ubusepeza nuko tubirekaho ariko ambwira irindi jambo dushika mu gutangira imana arambwira ngo umugabo umwe wabo sinzaho umugabo mu muhana wabagaza amubwira ati ikanisa ryatwawe amanjaja umuyaga wajura utwara nonega dutanga amafaranga dutanga inka abandi bagurisha ihene twubaka ikanisa akamavuga ngo ntankagira imana ngo agiriziwe niza abahungu biwe nta imana ibamo sawa aka umugabo waje kumubwira iryo jambo ibaraza yise akama ngo ntankagira imana hano ngo agiriziwe niza abahungu biratuye ngo buce mayiraz ya mikingurira inyana zo za wa mugabo ikingura inyana ifata inka zose zo mu kibuga ya mishorera iratwaye ngo buce mu gitondo basanga guhera ku nyana z'imitavu ziri mu iruri ya mikuka iratwara n'inka zose mu kibuga ari umugabo gufite inka nyinshi hari abagabo babagiraga inka nyinshi warangize ya mitwara ngo buce umugabo n'inkwakubiswe nyine wakubitishijwe inkubi inka ziwe zakubiswe n'inkubi baza kumusura ati pole cyane pole cyane pole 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 bamuhaye za pole umwe hari abagabo bazi kuvuga kandi nabi umusumeno nibo bambe aramubwira ati niko wa aho ati Paul icyo nicyo cya mbere cya kabiri ati umunsi watubwiye baraza ikanisa twagutumyeho umugabo ukavuga ngo nta nka y'Imana iba muzawe ngo njewe nibwo nabonye mayi yatwaye inka zawe ngo ndi yazitwaye none wa munsi niho yazishoreye ngo yamaso akunda kumugongo toyashi muzamubwira abantu kuri wa munsi ingandi zitwawe ubunyine zatwawe wa munsi baraza ikanisa yavuze ati eme amanjanja yatwawe ikanisa none nimureke ufite ikimasa ufite ihene ufite inkoko ufite twese duhuze mu bushobozi bw'umuntu twubake ikanisa wamuvuga kandi niwo ugira inka nyinshi mu muhana wacu wamuvuga ngo ntanga y'imana iba wa munsi byajambo yamarire mamayi yamiza yamishorera guhera ku mitavu irarenga ku mpogazi zagiye wa munsi niho wanyazwe abandi bakaza mwati ati nyabuna umuntu arahwereye none kuraguma gutera amabomba toyaye ayo makuru ndashaka kuyabwira n'abandi ndavuga ngo uyu mugabo ni sawa mu ikanisa ni ubutumwa bushariri ariko bufite ukuri uzugira ngo imana izose igutangira inga ije kubaka ikanisa zandikwe mu izina ryawe iyo umuntu atakoze icyo yagombaga gukora icyo gihe agira ingaruka za vina ashaka ya fanta ashaka za kibazo kugira ngo gishire kandi cyari ikibazo tikiza gishire ahubwo ateje ikibazo cyo kutumvira bavandimwe soze babwira ngo ibintu biragabu imana ntikimanutse ngo ikore ibirato ngo bizamuke imana ntikimanutse ngo ituramere ibiryo bize bimanuke dufite ibyo tugomba gukora birahari biranditse pasiteri Rutayisire
yaje hano mwaramubonye bamwe abage mu giterane igeze kuzi wacu narahavuza hano atandukanye avuga ijambo umutima wanze nyashaka ngo mbwire abakristo mbibwire subire mu mbibabwire yigeze kutubwira atubwira ngo bibiliya ngo iyo umuntu asomye bibiliya ngo akayisoma rimwe abashakashatsi ngo bakoze ubushakashatsi ndashaka ari ijambo nshaka kuvuga ngo bakoze ubushakashatsi baravuga ngo iyo umuntu asomye bibiliya rimwe rimwe gusuka isoma ugahera mwitangiriro ugashika mu zayishuka ukayirangiza ukabikora inshuro 10 ngo uburangije maternelle baby class birumvikana uburangije reka mzite mu kinyarwanda fuyu abanyamurenge bazabita abanyamurenge iriya baby class bazabaita fuyu uburangije fuyo mu ijambo ry'Imana iyo utangiye bibiliya itangiriro ukayisoma ukayirangiza muzayishuwe ukabisubiramo ukabikora inshuro 10 uburangije fuyo ubugiye muri primaire uburangije fuyo aratubwiye ngo iyo umuntu ayisomye kuva kuri rimwe ukageza kuri 50 ngo uburangije primaire ngo iyo umuntu ayisomye kuva kuri 50 ukayigeza ku 100 uburangije secondaire wipimye uko uri muri kangahe bako amashuri yaratwawe niko kanivuganire n'abakobwa abarobanuwe niko mugeze muri kangahe ba mama amashuri yarakundutse baza mugeze ngo ugeze muri kangahe niko bakecu Eva umunsi yavuze iryo jambo narahwereye kandi yeme narayisomye nasomye bibiliya ndayirangiza fata umugenzi ndayirangiza fata bibiliya ndayirangiza ndasoma ndasoma ndayirangiza hagati ya rimwe ukageza hafi ku 10 sinagejeje 10 ariko hagati aho narayirangije kandi kunagaza na magenda ni sheri je utararangije fuyo uko umuntu yo kwa magenda ni fieri ngo yarangije fuyo aratubwira ngo nubwo bushakashatsi uzi cyo ashatse kutubwira yaratubwiye ngo iyo umuntu asoma kino gitabo ubugiye kumenya neza inshingano zawe ibyo ugomba gukora ibyo utagomba gukora ibyo bibiri yita kirazira kikirazira tukoreho udapfa tukoreho pfa tukoreho udapfa ukabisubiza mu bwonko ukabigarura ukabigarura bikabarorana tukoreho udapfa tiwambare gutya iyi ni imyambaro ya maraya tugakore gutya ibi ni imirimo y'abafilisitiya n'abaheti iri ni ijambo ritubwira ngo tugakore gutya ukarisubizamwo imana yabwiye abisirayeli ngo amategeko yanyu muzoyandike mu buryo muzoyandika ku buriri hariya hatandukana ni matera agati matera n'igitanda urabona hano imatera igarukira haba akantu espace iba hagati matera n'igitanda hariya ngo mu buryo nuzozunzuka gutya ngo uzoze usoma amategeko akubwira ngo ibi biza bikorwa ibindi biza bikorwa ibi biza bikorwa gutya ibindi biza bikorwa gutya dore biguhesha umugisha dore bituma uvuma hanyuma umuntu ntazi ibyo agomba gukora ibyo agomba gukora abinyuma bayumve ngo bamusenge bazogende babandi bafite amafishe kamera yamenetse bakubeshe bakurya ifaranga nibakurya se basi wumve uje mu ishuri uje gusoma Imana igire gute
kuva kuri rimwe kwageza ku icumi ukayisoma rimwe ukayirangiza nukugira ngo ubizunguruke ayo makuru uzoyabwira umwana wawe umubwire ngo mwana wawe dore kirazi imana dore ibuye imana yashize ritukura dore icyapa cya cyapa feruje kikubwira ngo imodoka isuruka iriya feruje namwe murazigira hano dore imodoka iturutse iriya izisa y'umutuku ikame kubwira ngo bebe uzamuhagara uzuhagarara ukamuhagara uzuhagarara umutuku pa uzamuhagara uzuhagara iyi modoka keretse izigenda ni yakitse wawe tuzi feruje ukamugenda ukamushyira ukakiserera kuri feruje ruje yahagaze yakubwiye ngo stop welcome tubizi nduzamategeko isi zo gushyira haleluya benshi bazabagishikamo bakama basinzira gusinzira bamwe ntibafite na bibiri ndabwira abahungu bacu ba gisirimbe tazi karanti shu tarasenga iminsi itatu ngo ahwere inzoka zo mu nda azaje kwa muganga hanyuma twebwe ko turava mu dore abasa pasiteri n'imyaka mikeya akabara gushingirije mikoro n'ugusirimba gusa umukunga tugende kandi ibintu byose 90% ba gisirimberi bose aho babaye 90% baza barangiriza mu pasiteri kandi umupasiteri utaraciye mu gisirimba azagora cyo mukimenye azagora igisirimba ikiyumba kintu uruganda rukora abapaste amaze umuntu yo kwamagira gutya tuzi masayine tuzi karaturu utarahwera ngo uhwere igihe kimwe nigeze gukora amasengesho Bujumbura ngira amezi atanu mu cumi nagasandya bimwe nimba ndiye nkano kazongera nkarya nko ku cumi turuzi uyu munsi siku cumweru kazongera nkarya ku cumweru kagira iminsi irindwi iyo gahunda iyo sisiteme nayo imaranye amezi atanu hari igihe bagasabaza basize mu gitanda kuri vandredi shaka arabizi nguyu bagaze basiga mu cyumba kwa dorikasi nguyu ayo makuru arapfa nagize amezi atanu ba mu cyumba karya amayinga abiri irindi yinga rimwe nkamashyiraho ikare mu mutwe nkabwira ibitekerezo ngo wabitekerezo tutekereza ifiriti tutekereza umuceri tutekereza umutsima hurure uyihambe sinyishaka amaryama nagaza imunsi wa gatanu nagaza nshika nahwereye gutya amaryama ukagira ngo umumama witwa Dorcas yaza kunde bagiraga imbabazi cyane agasanga yarambika gutya akagira ngo nishuka ya kuvureri baharyamishe narashoshotse meze ariko haba nisho kama mbona karota kaja mu kirere karota kerekwa ariko haleluya simbuza njyewe sinjakoze amasengesho aba basaza bose ise wa gatabazi aba baza baguhamiko ofe uzumenya icuhaba gisira imbere ukuza gusaka amagire gutya ngo dusubizemo biro tari ejo ni wowe bisho simvuze piloto vuze abayumbe bose ntagira bibiri azosigirwa inkoni yo kuyobora umukumbi azoyobozi iyo usomye rimwe kugeza ku icumi uba uri muri fuye iyo usomye rimwe kugeza kuri 50 urangije primaire iyo usomye rimwe kugeza ku ijana uba urangije secondaire ibyo kugira ngo uze ubwire abantu ngo dore umutuku hagarara dore ikibuye dore ikinogo iri jambo ry'imana dore akazi kawe ibyo gusengera nibi ibyo gukora nibi ibyo kuvuga nibi ibyo guceceka nibi ibyo gukora utavuza nibi niki ijambo ry'imana ryashatse kuvuga haleluya icyo ababwira mugire gute mugikore kandi ugikoze azashika ku nsinzi imana ibafashe imana ibagirire neza bwira mugenzi wawe
Wicha kugira ukikore Ugirane Icha kugira ugira gute ukikore Nukikora uzohirwa Nico ba Pahoro bakoze nico ba Daudi bakoze ubuzima bwabo kwari ukuvuga ngo Imana yavuze bagashira mu bikorwa ubuzima bugenda buhinduka baba batsinze imisi yose Imana ibagirire neza Amen.